Muraho neza kandi murakomeye mwe mukomeje gukurikira YouTube channel yanjye. Iyi nzu mbazaniye ni inzu nziza, inzu nshya, inzu yubatse neza, inzu iri hano Kabeza. Kabeza mu Rubirizi. Ni muri karitsiye nziza iri VIP ntago ari imwe byo kushyeshenga, urayibona nawe ni inzu imeze neza. Urabona ko ku marembo ni inzugi za muvula. Tugiye gutembera muri salon mbashe kuyibereka nkomeze no mu byumba. Mubashe kwirebera buri kimwe cyose mu bigize inzu. Nturambirwe kuko ni video imara iminota 4 yonyine n'amasegonda 38. Wirebere iyi nzu nziza uko yo yubatse. Wirebere inzu nziza yo guturamo, wirebere inzu nziza igomba kuba inzozi zawe, ni inzu nziza ikeye kandi iryoshye. Iranahendutse ugereranyije n'uko imeze kuko iyi nzu rwose navuga ko ari mvaburayi. Kuko uburyo bayubatse, design bayubatsemo ntago wapfa kubisanga ahantu hariho hose muri iki gihugu. Ni design nziza, ni inzu nziza. Na urabibona reba salo, reba sala manje, urebe kuizine modern, urasanga buri kimwe cyose kimeze neza. Tugiye kwitembera no mu byumba hose hanyuma ubashe kureba ufata umwanzuro wo gusura wabonye ibyibanze. Aha ngaha ni mu cyumba cy'abashyitsi duhereye, urabona ko kinjirira hano muri sala manje. Reka tugende rero tugena mu bindi byumba bashe kwirebera. Dore ko ifite ibyumba bine, dushe na toilette eshatu, ifite salon na sala manje, ifite ndetse na cuisine moderne. Muri kubibona ni inzu nziza ikomeye yubakije amatafari ahiye kandi yisanzwe. Dore ko ifite parking y'imodoka eshatu n'enye uparitse neza zajyamo. Ifite parking nini yisanzwe, yira ahantu hisanzwe mu kibanza kinini. Na urabibona ibonye inzu kingana ukabona uko parisere ingano itubona ko ni hanini cyane. Hari mu busoma bwenge bwenda kugera kuri 400. Aha ni muri chambre principale, urabibona nawe ukona ko nakabati kanini cyane. Niba chambre principale iruta salon, urabona ko inzu iri mu buso bunini kandi yisanzuye. Gira ngo urabibona, urabona iyo garde robe yonyine. Niba chambre principale ni hanini pe. Iyi ni inzu nziza ndayigutuye, ni inzu nziza yo kwiberamo, ni inzu nziza iri muri karitsiye nziza, ni inzu itari hahandi uvuga ngo nzahura n'ibizi byari byo byose. Dore ko iri mu rubavu rw'umuhanda kandi ahantu umuhanda utamanuka, ahantu heza cyane ho kuba. Yego, aha ngaha urabona ko ibi ni ibyumba, ibyumba by'abana bisangiye toilette. Kuko tumaze kubona ibyumba bingahe bisangira iyi toilette, ibyumba bibiri birasangira iyi toilette. Yego, urabona ko ni inzu nziza ijyanye n'igihe hose turi kugenda tuhareba. Yego, inzu nziza. Tugiye kujya no mu gikari hanyuma mbashe kubereka manegis. Haba harimo manegis nyine y'amashambrete y'abakozi, aho bashobora kurara ndetse n'igikoni hanze. Iyi ni inzu nziza rwose, ntago ari imwe byo gukabya. Ni inzu nziza yo guturamo kandi ijyanye n'igihe turimo. Inzu ikeye, urabona gate yayo ni nziza cyane. Mu mbuga ni hanini, harisanzuye, jaride irahari, ahantu hose hameze neza cyane. Urakubona ko buri kimwe cyose kiri ku murongo. Rero iyi nzu turi kuyigurisha amafaranga atari menshi, kuko ugereranyije n'uko imeze ubu siriho ahaniri. Dore ko uyu muhanda wagiye gushyiramo kaburimbo haniri, ushobora no kuza kuyisura yaramaze kujya mu nuhajya, nawe uzahita ubibona ko hari ahantu bari gutugaya bagiye kwishyira. Iri kugurishwa miliyoni 150 kandi habaho ibiganiro. Miliyoni 150 zonyine iyi nzu, urayegukana ibi yawe. Iri Kabeza, uyikodesha yakodeshwa amafaranga adaciye munsi y'ibihumbi 800. Ibihumbi 800 nibyo bya make kuyikodesha. Ni karibu, muhaye ikaze, kora subscribe, ujye ubona imari zose nshyiraho.